Niba ari ikibazo kibaye iwawe tukaza kubaza uko bibaye
urumva ari urwango rundi tugufite yababwiye ntahari yababwiye ntahari nta kibazo mwagiranye ariko buturaho uteze uze ko turi impinja nakumye tunyadirirwa wagira ngo turi mu byungu cyangwa cyangwa amafaranga niki cyabaye niwe habaye jewe rero papa savumba mubiri sibyo akajogo kuyu mugore ndagahaza niko agatumye ufata icyemezo kimeze gutyo ndababwiye ngo nduvuyemo ndahukanye nagi nuko bari nka yarayagurishije nicyo gituma yahukana hatugoga aho yo yazanye muri iyi gatsi je janga yahaka yahaka yerera hatugurishije na inka nagurishije se wayahiriraga inka ko nayiguze mu mafaranga iriya nka yavuye kwaso yavuye kwa nyoko yavuye kwa so wanyu kwa banyogosenge kwa babyara iriya ninjongoranye Nindaburanya se ato mwatwugamishije wenda tukabyigaho turi mu nzu Oya nta kibazo ni mutambuke ni muze niba mwumva mushaka kuza ariko nta mahane cyaka ngewe amahane wa mugabo we ko tuzo ko cyaza mu nanyagirwa aho ngaho bundi mwatwa amahane nayi cyahubwo papa sava ndiye urumva nkubwira sibyo uyu mugore arandembeje sibyo reka twugame papa iyo nka ari twugamisha waba mwatashize mukajya kugana wae kandi ubu twubwira twubwira twigendere twubwira twigendere n'ubundi ntawe ndakurara hano ngo bimeze bite mutekereze kugira ngo ngewe uyu mugore yari kwa nyagasani uyu mugore agira gucya azana umwana mu rugo mushaka afite umwana umwana muzane iwanje umwana murere umwana kure atangira amashuri abanza ajye mu yisumbuye amashuri yarangize urumva mfite inka mu rugo ntiyayahirira n'umwana ntiyayahirira mwirirwa ku rugo rutoto kugatuna mbwene papa sava sinza nkotsa imitwe y'ihene ijya he imifupa wari warya igitoki kidafite isosi noneho arangije mana ishobora byose sese we bahamagara nibahamagare nabo n'akazi nta mugisha mfite nta mugisha nahamagare wasanga ari nawe yanteje noneho ngire gutya noneho agahinda uburyo kagiye kuzanyikira mu icyo cyane ntikimaze gukura nako uwo mwana daho uwo mwana wo kabyara ntamaze gukura ibaze kugira ngo ngewe ntahe ningera mu rugo ngezemo iyo masaha yo kuryama nijoro ikiganiro gitangiye dutangiye kuganira njye kumva umwana numve arakomanze ku rugi uwo mwana uri kuganira na dansienne nijoro turi mu kiganiro cyakigena hey uwo mwana arakomanga ngumva ngo vana ko kajagari mu nzu ngo ntabwo ari wowe muri iyi nzu wenyine akajagari ngo akajagari akajagari mwito n'umwari gusa ubwo hari icyo utumva none se didasi byo noneho ngize ngo uyu nguyu nawe ngiye kumva numva nabaravuze ngo wumvise ibyo bavuze ngo zaburamo yego bidasiye n'aho ngeze ugusigaye ubwira umugabo wawe ati jaburamo umwana tumuje ati jaburamo hato jaburemo ibaze noneho umwana kuva yaza yarangije kwiga uri kuva ngo nagurishije inka ejo bundi ntabwo wagurishije ingurube ntiwamuguriye telefone ntiwamuguriye imyenda niwe hari icyo utamuguriye ingurube si ubwo ngubwo ihwanye ni pasito noneho umwana nsigaye ngera mu rugo nagera mu rugo saa tatu umwana akagera mu rugo saa tanu akarara kuri telefone yavuga sinsinze ariko mugira ngo cyakambabarira uwo mugira ngo nahukanye kubera njyewe murashaka ko nzapfa bamamarire muri gereza babampora kandi mutazi n'ibyo ari byo papa sava wenda ibindi byo umva ntuza we ibindi byo byose nabyihanganira n'umwana nabyihanganira byose umwana ntakora harya ahubwo se ntiyarangije ntabwo yize ubufundo ariko ngo ntashobora kujya ngo ngo inivo n'umwiko ngo ni ikizira kuri we reka da mwese yabwize ngo uzamumarire iki ntange ntako se dedase wowe uriya mwana atungi amwakira twese nitware duhari akwakirira uyu mwana umwana w'umugabo amaze kumubereye se wigeze umubana imfura gito nigeze mu burari mwana atungi ntaci inshuro nk'abandi ariko mukabaho ntabwo namureze bivuga ntabwo namureze nize amashuri abanza ayisumbuye ntayarangije hari uwo wahata hari icyo yamburanye
hari amakaye yabuze hari imyenda yabuze none ngo koko ravuga ngo uvana kashagari mu nzu nawe utijaburamo hari igihe umuntu azaturika papa safa noneho cyangwa ubwo yisubira akazi subundi kuziranya na umuntu nawe ntago yaraye azizanye namwishuriye school fees koko kumusabira akazi none se ni nyutanga akazi gusa nge byo ntacyo bimbwiye nari no kuzamushakira namushakira namafaranga gacuruza sibyo ariko ikintu cyambabaje muri ibyo byose kugira ngo nge guhaguruka mu rugo ibi bintu ntagara ubwa mbere baye inshuro nyinshi iduhitiyeho itaduhitiraho ibi bintu ntagara ubwa mbere baye inshuro nyinshi bahitiye bose ngewe ko nono nari gupfa bakabavuga basite ndakumva pasava umva nawe umwana kubwiye ngo vana ko kajagari muri iyi nzu ngo ntagari wowe yibamo wenyine nyina wamubyaye akakubwira ngo jaburamo ibaze mutekereza ariya nzu ni ibyumba bibiri na saro bibiri na saro ni kimwe na saro gushize se ntuzi ko yahirimye nkongera nkayisana nka hakuramo icyumba kimwe na saro no kuvuga n'ubundi biganiro nyine ubwo nokurindira adahari se ariko se nakuntu wasubira mu rugo wende ibiganiro bikajya biba mbere tahakitatari cyangwa ngo oya bikajya biba mbere ya saa yine basi kizibu ne da ubu wiyemeje kubana no cyangwa se mukamufata mukamubona namwubakeze ufite imbuga ni ubakiye njewe nduvuyemo sinza umva nkwereke ubakira umwana ajye mu nzu ye namwe musigare mu yaho icyo kibazo hari uko ntagize uyu naramubwiye ni rero duruko ibintu bimeze umwana amaze gukura wa mugana kineye no kwisanzura reka tumwubakire nawe reka kineye abamusura reka da uyu nguyu se uzukuntu yambwiye uyu ni mubi yarambwiye ngo ariko ngo isaha yo kurya ngo azajya aza kurya hano ngo cyangwa se ngo ajye afata ibintu hano ngo agende guteka iwe mumbwire umwana w'imyaka 22 ufite amaboko adafite ubumuga yarangiza ngo ajye kuba muri geto ajye aza kurya hano cyangwa ufate ibyo kurya hano ngo ajye gutekera iwe niba ari no guteka icyo bintu wabyihangana ndase warakabije koko warakabije nawe n'ukuri ko imana yo mu ijuru umuhungu ungana kuriya we ariko umwana nyina yaranamwishe mu mutwe yarakabije ahubwo waramwishe rwose akwakirira umwana wa ese w'umwana nawe utajye kuzura no umunya hejuru hatunze umwana yaraje ndamurera umwana kura azi ko ndi se umwana kanyita se ariko uwo ko mwiza ko mupfukamira uwo mwatwe warakoze kunderera umwana uri umugabo mwiza w'icyitegererezo none se ubwo hatu uri ikimara ukati ubuza uje hano uragira ngo uzarugaruke mu noneho utanzaniye ibibazo bicunzaniye noneho na sida yaje mu byimukanwa we ntago mubireba ngira ngo ndi umwana ngo ntago mubireba akagendana n'ubukingirizo yimuka bwimukana wakajyanaga umva hatu arimo nawe ntago nabyemera arimo naruvuyemo harya baravuga ngo setu Seto. Umwanzuro wa nyuma ni ubu ni ukuvuga ngo naduke mwari mutunze mugiye kudutagaguza mu ngo ebyiri ibyo biramureba ubu rugo murarutabaga uyu muryango murabushwanyuje muragabanya byose bipaye imfa waje witeguye tu ibyo birandeba se ndarusize nyine ubu ugiye kubaka ubuzima bushyashya bash ubu ugiye kubaka ubuzima bushyashya tu isaha nishya nako wabyitwaje atunjuza dafi kamubwire arimo ngengiye barakwiciramo aho barakwiciramo barakwiciramo urumva reba uburakari umugabo afite iyo ufuwe mbere y'igihe uke umufite atunge se muhare jigo dashebure wapi hatu none se wangiriye ikigongwe ukaza tukagenda ko ndi butangire nkisubiraho nkajya ntunganya gahunda neza none se urinda kwisubiraho mbere y'igihe wari uri ni ubwenge buzi ubujije buhise